Nk'uko tumaze kubimenyera twese aha turi ni ku ishuri ryigisha amategeko y'umuhanda kuri YouTube ryitwa Tsindira Provisoire Vuba. Ubasuhuza cyangwa uwo muri kumwe urimo kubigisha aka kanya ni mwarimu NG. Dushimishijwe no kongera kubaha ikaze muri iki kizamini cyakorewe i Huye ku itariki 21 z'ukwezi kwa cumi muri uyu mwaka wa 2018. Tuje kubagezaho iki kizamini kugira ngo mwumve ukuntu byari byifashe. Rwose ni ikizamini cyiza cyane gikwiriye kubera ko abarore cyangwa se gikwiriye kuba ikimenyetso kiremereye kigaragaza ko ibyo twigisha hano kuri Tsindira Provisoire Vuba kuri YouTube ari ukuri kuzuye, ukuri gusesuye kandi ko tutabeshya. Kuva ku kibazo cya mbere kugera ku cya nyuma byose byari birimo hano, niba mugira ngo wenda turi kubabeshya hagira ukora icyegeranyo kiwe agenda asimbukira mu bibazo byose tugiye twarashyizeho hano arabisangamo. Gura nagira ngo nshishikarize abantu batari bakunda ibi bintu bya hano ko bakwiye gushyiramo agatege. Abanyeshuri benshi bakoreye Huye baba mu majyepfo bashobora kwiga hano batanga ubuhamya, si ukubabeshya. Mwabariza abenshi murabana muri groupe za WhatsApp z'ishuri ryacu. Ubwo rero namwe twagira ngo tubagezeho mwe mutabashije kugera hari ihuye ngo mukorereyo, tubashije kubagezaho iki kizamini ngo mubashe kugikora. Ese iyo uza kuba uri Huye wari gusubiza iki? Okay, turatangiye. Nkuko bimaze kumenyererwa rero ngiye mwarimu ndaza nkakuzanira ikizamini cyakozwe ahantu runaka hanyuma nkabakorera akantu kameze gutya. Gerageza kugutereka mu kizamini nawe ukaburiyo, nkakuzanira ibibazo uko ari 20 yabajijweyo hanyuma wowe icyo ukora ni iki? Urasubiza. Gusubiza ni gute? Deje bo bamaze gufata urupapuro n'ikaramu wabishyize ku ruhande urimo urumva iki kizamini cyabajijwe hariya nababwiye, hanyuma ndasoma ikibazo rimwe nsubiremo bwa kabiri uba bamaze gucyozinga igisubizo njye ku cya kabiri nacyo nkisome gutyo gutyo. Biba byanditse ushatse wafata pause ugasoma nawe, ariko ibyiza ni uko mwarimu gufasha gusoma nkoresha amasaku ya nyayo kugira ngo bibafashe ko kwiga biborohere. Ikindi ni uko uko utangiye iki kizamini bisabwa kugomba kukirangiza, kandi nyuma yaha mpita mbazanira n'ubusobanuro. Ndakeka nta deni ry'ibizamini ry'ubusobanuro bw'ibizamini bafitiye ibizamini byose ni narashyizeho byose namaze kubibasobanurira. Niki rero mugahe gato cyane nimumara kugikosora ndahita nkora iki? Ndahita mbaha ubusobanuro. Murakosora mute rero? Ndasoma ikibazo mugiteze amatwi, hanyuma nawe uhite ugita wandika ku ruhande n'ikaramu, nurangiza ugafotore cyangwa se ubinyandikire muri message ya WhatsApp yo kuri 08 5 3 2 21 21 cyangwa se kuri email yitwa Tsindira Provisoire Vuba @gmail.com. Mwibuka gukanda subscribe kuri YouTube channel yacu kandi mugerageze kubisharinga mu byohereza bagenzi banyu, ntimubyihererane kandi ntabwo ari ugupfa kuvuga gusa, nyamuneka mubikore nimba mudukunze kugira ngo kandi mukamukunze nabo bandi. Twagiye rero ikibazo cya mbere kuri iyi exame yari yakorewe hariya nababwiye, kiravuga ngo icyapa cyerekana kuyobya umuhanda cyerekana icyerekezo baganamo ko inzira nyabagendwa barimo yahindutse bitewe n'uko imirimo hari imirimo gifite ubuso bw'amabara akurikira: ubururu, umweru, umukara. Nta gisubizo. Ndasubiramo, icyapa cyerekana kuyobya umuhanda cyerekana icyerekezo baganamo ko inzira nyabagendwa barimo yahindutse bitewe n'uko hari imirimo gifite ubuso bw'amabara akurikira: ubururu, umweru, umukara. Nta gisubizo. Icya kabiri kiravuga ngo umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira: a, umuvuduko w'abanyamaguru; b, ubugari bw'umuhanda; c, umubare w'abanyamaguru; d, nta gisubizo cy'ukuri. Ndasubiramo bwa nyuma tukivaho: umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira: a, umuvuduko w'abanyamaguru; b, ubugari bw'umuhanda; c, umubare w'abanyamaguru; d, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo ngimba nkufashije gusoma ariko nawe wasomye wisomeyeho ngaho kuri screen yawe, hanyuma ugahita wandika ku ruhande ukavuga uti ngiye rwose ndumva nahisemo iki, hanyuma mukabinyoherereza. Nagira ngo mbamenyeshe ko iki ni kimwe mu bizamini bibayeho byiza biryoshye kandi byoroshye kuko bimaze kumenyererwa. Nuhaje mu bibazo bishyashya nitubigeraho ndaza kubabwira, ariko ntabwo ari bishya mu maso yanyu kuko nari narabibigishije ndetse mbazanira n'ingero zabyo. Hanyuma tugeze ku kibazo cya kabiri ariko
Mbere yuko dusoma ikibazo cya kabiri, nagira ngo nkomeze mbibutse. Nimba utangiye video wiyicishamo kabiri, ugomba kuyiga ikarangira ukayigeza ku mwisho, ukamenya message cyangwa se ubutumwa umwarimu yateguye burimo. Cyane by'umwihariko ku bigendanye n'ibi by'ibizamini. Yego, n'izindi video mugomba kuziga dushyize andi masomo mukayumva kuko buriya tuba twabateguriye ibintu buryoshye cyane. Ariko by'umwihariko izi z'ibizamini zo mugomba kuzitindaho mukazirangiza. Hanyuma iyo zirangije unyoherereza ibisubizo nkagukosora. Mbabwira nyamuneka, nta mpamvu yo kugira ubwoba. Ese ubwo ni gute ugomba kugira ubwoba kandi mwarimu mpari? Nta muntu nkwerekera amanota, wowe uranyandikira inbox, ntabwo ari muri groupe ya WhatsApp yatsindira professeur vuba. Hariya muri groupe tugerageza kuganira nkabaheramo amalinki, ufite ikibazo gutyo, ibintu nk'ibyo nicyo dukoramo, ariko ntabwo ariho mboherereza ibisubizo. Ibisubizo mbiha private buri muntu ku giti cye, nkanamukosora nkamubwira iki wakishe wari gushyiraho iki, hanyuma nyuma nkabazanira iki ubusobanuro. Ubwo rero nagira mbabwire ngo iki rwose ni kimwe mu bizamini bibayeho byoroshye uyu mwaka. Wakagombye kugira gute kugikora ukipima, apana ibintu byo gukina. Ntabwo tubishyira kuri YouTube twaje gukina, kubera yuko dufite ubuhamya bw'abantu benshi cyane bimaze gukiza. Gukiza nshaka kuvuga ni ukubahesha amaprovisoire, kandi namwe mwakoze iki ngiki mwatubera abahamya. Ikibazo cya gatatu kiravuga ngo ibimenyetso biranga ibinyabiziga biri mu igeragezwa iyo bigendeshwa mu nzira nyabagendwa biba byarakozwe nande? A ni polisi y'igihugu, B ni ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali, kuko u Rwanda rufite umujyi umwe, C ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nasubiramo kino kibazo cya gatatu bwa nyuma. Ibimenyetso biranga ibinyabiziga biri mu igeragezwa iyo bigendeshwa mu nzira nyabagendwa biba byarakozwe nande? A polisi y'igihugu, B ubuyobozi mu mujyi wa Kigali, C ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndakeka wamaze guhita ubona igisubizo icyo ari cyo, wamaze kucyandika ku ruhande, hanyuma uhita ukinyoherereza njyewe nka mwarimu ngufashe. Ndakeka bitunganye icyo cya gatatu mwakibonye. Tujye ku kibazo cya kane. Iki kibazo cya kane ni ikibazo nacyo cyiza cyane. Kiragira kiti ibyapa bifite inyuguti ite zikurikiwe n'iri mibare itatu kugeza kuri iri itatu hamwe n'inyuguti R isobanura nyine Rwanda, bigakurikirwa n'inyuguti kuva kuri A kuri Z zigaragaza urwego n'ibyapa zigaragaza urwego. Ni ibyapa by'ibihe binyabiziga muri ibi bikurikira? A ni ibinyabiziga byavanywe mu mahanga n'abacuruzi babyo, B ni ibinyabiziga biva mu mahanga by'agateganyo, C ni ibinyabiziga byo bikorera ku giti cyabo, D ni ibinyabiziga bikoreshwa na za konsula. Ndasubiramo bwa nyuma kino kibazo cya kane. Kiravuga ngo ibyapa bifite inyuguti ite zikurikiwe n'imibare itatu kuva kuri 001 kugeza ku 999 hamwe n'inyuguti R isobanura Rwanda, bigakurikirwa n'inyuguti kuva kuri A kugeza kuri Z zigaragaza urwego. Ni ibyapa by'ibihe binyabiziga muri ibi bikurikira? Ni ibinyabiziga byavanywe mu mahanga n'abacuruzi babyo, B ni ibinyabiziga biva mu mahanga by'agateganyo, C ibinyabiziga by'abikorera ku giti cyabo, D ibinyabiziga bikoreshwa na za konsila. Okay, turakomeje tugeze ku kibazo cya gatanu. Reka nacyo tukigezeho, ariko mbere y'icya gatanu ndagira ngo mbibutse ukuntu tubigenza. Uza hano kuri YouTube, mbere na mbere ugifungura YouTube, ukimara kuyifungura ukabona ni umutuku, hari handitse subscribe imbere y'izina ryacu. Wenda ku batabizi mutari mwakora subscribe, iyo winjiye kuri YouTube hari akantu kameze nk'akaziga kaba kari hejuru aho YouTube itangira, haba ku matelefone cyangwa se n'amamashine, uhita ujyamo mu mwanya wa search wabugenewe, ugahita wandikamo ijambo ryitwa tsindira ugasiga akanya provisoire, ugahita ukanda search. Niba ngo tsindira birafatanye itandukanye na kariya kajambo mujya mwandikamo ukabona bihise byizana, ari tsindira ariko irimo ama espace ntabwo ari byo, ahubwo sorry ni tsindira irambuye ifatanye, hanyuma ugasiga akanya ugahita ushyiraho provisoire iyo muri France birumvikana, cyangwa se wiyandikiremo provisoire vuba. Niba tsindira biri kukugora andikamo provisoire vuba, cyangwa se wandikemo tsindira provisoire vuba, niryo zina rya chano yacu, sibyo? Ubwo rero nagira ngo mbamenyeshe yuko nta kindi ari ukuba update, hanyuma akantu kagezweho ugahita ukabona. Iyo umaze gusacinga hita haza izina ryacu, nta bandi bantu twitiranwe twe twenyine, uhita ubanza ugakora subscribe imbere, ugahita ukora no ku kagofero nyine. Kuki akagofero? Nuko ubu amasomo ari kugera ku bantu gusa bayakeneye,
abayakeneye ni bande, abayakeneye ni bamwe mwamaze gukora subscribe. Bitakoze subscribe kandi ngo ukore na notification, ntabwo ushobora kubona iri somo kiretse wenda iyo tubagiriye neza tukabiboherereza. Ariko hari igihe tumara gukora isomo tugahita tujya no kwigisha abandi banyeshuri basanzwe bo mu ishuri bisanzwe bitari ibi byo ku YouTube, urumva hari igihe umwanya ubura wo kuba twajya kubasharinga. Ubwo rero iyo wakoze subscribe ugakora na notification gahita kaza kakakugeraho agasoma vuba. Ubwo rero nagira ngo mbashishikarize kubikora nyamuneka kandi mugerageze kubikundisha n'abandi. Ikibazo cya gatanu kiravuga ngo ibyapa by'ibinyabiziga byavanywe mu mahanga n'abacuruzi babyo biriho inyuguti M na R ziri hejuru y'imibare itatu kuva kuri 00 rimwe kugeza ku 999. Iyo mibare ikaba ikurikiwe n'inyuguti imwe kuva kuri A kugeza kuri Z. Inyuguti M isobanura iki muri ibi bikurikira? Isobanura ko bicuruzwa. B isobanura ko bigeragezwa. C isobanura ko biri mu masiganwa. D nta gisubizo kirimo. Ndasubiramo kino kibazo cya gatanu, nawe uraba wamaze kumenya igisubizo usabwa guhitamo. Okay, kiragira kiti kibazo cya gatanu, ibyapa by'ibinyabiziga byavangwa mu mahanga n'abacuruzi babyo biriho inyuguti M na R ziri hejuru y'imibare itatu kuva kuri 00 rimwe kugeza ku 999, ikurikiwe n'inyuguti imwe kuva kuri A kugeza kuri Z cyangwa se kuri Z. Ese inyuguti M isobanura ibikurikira? Ko bicuruzwa. B ko bigeragezwa. C ko biri mu masiganwa. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ibi bibazo rwose nagira ngo mbatangarize ngo hari ikizamini bisa nkaho byabajijweho cyane ahantu biherereye. Mushake exam yabajijwe Karongi. Karongi harimo nka 60% cyangwa 70%, ama bibazo bigera mu 10, 11, 12. Hanyuma bameze nkaho bateruye iyo exam kandi iriho, narayibahaye rwose kugira mwemere ko ibintu mba mbabwira ari ukuri. Hanyuma n'ibindi biburamo bimwe biri muri exam yabajijwe mu burasirazuba aho bita za Kayonza, ntabwo nibabwira amatariki, mujyeho mubishake murasanga bihura. Ubwo ari abantu nabyigishije, ntabwo muri butsindwi iyi test, ni naho ngiye kubafatira kuko menye koko ko nigisha mufata cyangwa mwirirwa mukina. Ibi bitandukanye n'imikino yo ku ma YouTube mpa mugiye kureba ngo zantuza murebe ibiki n'ibiki ngo bande na bande ngo barunaka barunaka. Twebwe ibi ngibi byacu ni ibintu biri very seriously, nta mpamvu yo kugira ngo ubikinireho. Nimba ufunguye video yacu yigwi irangize kuko irimo ubumenyi, kandi ubumenyi burahenda. Kandi ndabiza abantu benshi cyane mwapotereye hasi kubera kubura ama permis. Nta kundi rero wabona permis, kugira ngo ubone permis definitive cyangwa se driving license, no kugomba kuba ufite provisory cyangwa se provisoire cyangwa se uruhushya rw'agateganyo. Nta kundi uzabona uruhushya rw'agateganyo uretse kwiga amategeko y'umuhanda. Amategeko y'umuhanda inzira zo kwiga ni nyinshi. Inzira ya mbere ushobora kudusanga mu rutoye kwa aho dukorera, ubikeneye ukaba udakeneye kwigira kuri YouTube, n'ubundi watwandikira kuri iriya nimero twabahaye tukabarangira ishuri ryacu riherereye mukadusanga. No mu ntara tugiye tubafite biterwa n'aho uherereye, gusa hari intara tudafitemo udushami. Hanyuma no mu mujyi wa Kigali naho turahari, ahantu hagera kuri hatatu, ariko njyaho nkunda kwigisha nahakubwira bibaye ngombwa ushaka ko ari njye kwigishiriza. Hanyuma ubundi buryo bwa kabiri ushobora gukoresha kugira ngo nyine ubone provisoire vuba, ni ubu bwo kwigira kuri internet, ari nabwo bworoshye kurusha ubundi bwose bushoboka. Ubwa gatatu ni ukwiyigisha, akaba ari bwo bukomeye kurusha ubundi bwose. Si ubwo wakwiyigisha ugatsinda ubundi, hanyuma si ubundi wawiyigisha iki wagiye gukora utize, ko n'ubundi ibyo wiyigisha biba bisanzwe bikurimo. Sawa, reka twikomereze n'ikibazo cya gatandatu kirimo kiravuga ibingibi bikurikira ngo ku byerekeye amabara y'ibyapa biranga ibinyabiziga. Inyuguti n'imibare ku modoka zifite ibyapa byanditse ku mazina bwite y'abantu cyangwa ku masosiyete bigomba kugira ibara rikurikira: A ni umukara, B ni ubururu, C ni umutuku, D nta gisubizo cyo kuri kirimo. Ndasubiramo bwa nyuma kuri iki kibazo cya gatandatu, kiravuga ngo ku byerekeye amabara y'ipa biranga ibinyabiziga, inyuguti n'imibare ku modoka zifite ibyapa byanditse ku mazina bwite y'abantu cyangwa ku masosiyete bigomba kugira irihe bara muri aya akurikira: ese urumva ari umukara cyangwa ni ubururu, basi se ni umutuku cyangwa urumva nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ndakeka bamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri. Hanyuma twikomereze n'ikibazo cya karindwi. Ikibazo cya karindwi, ariko mbere yuko tugikomeza nawe ukagikomeza, banza checking, zamuka urebe munsi
y'iyi video uri gusoma, uri kwiga haba kuri machine cyangwa kuri phone yawe, ubanzure kwa kanze subscribe. Niba utarayikanda umenye yuko urimo urakora amakosa akomeye cyane. Ikindi nagira ngo mbisabire mbinginga, none reka mbinginge mugerageze kubidutangira mu magroupe mubamo, byadushimisha cyane. Habaye hari nka groupe tubanamo, nkajya kubona nkabona iyi link itambutsemo rwose, icyo gihe byanshimisha, byanyereka yuko dufitanye umubano mwiza n'abanyeshuri banjye. Kandi ndakeka ntabwo ari ibintu bigoye cyane, ni ibintu bisaba kwitanga gahoro gusa, hanyuma ukagerageza kubisharinga kuri bagenzi bawe, nabo bakabasha kurya isi biyigira amategeko y'umuhanda. Turakomeje n'ikibazo cya karindwi, ni ikibazo gishaje cyo kuva zamani rwose, murana kare na kigufiya, kandi muri iyi minsi bakaba baharaye gukoresha ibibazo bibyibushye. Iki cya karindwi kiravuga ngo amatara ndanga agomba gucanirwa rimwe. Aya matara akurikira: A, ni amatara magufi n'amaremare na ndanga mubyimba; B, amatara yo kubisikana n'amatara y'ugendo n'ayakamena; C, amatara yo kubisikana n'amatara y'ugendo n'amasubira inyuma; D, ibisubizo byose nibyo. Ndasubiramo bwa nyuma, barimo barakubaza ngo amatara ndanga, kandi twarayize, muzi ko amatara narabigishijwe umuhanga mu gukopera ahita ajya kwiga ya masomo y'amatara, nta kibazo biremewe kujya gukopera yo rwose, ariko ubwo nawe ugafata mu mutwe utantuzongere. Ngo amatara ndanga agomba gucanirwa rimwe, n'ahe matara muri ayakurikira: amatara magufi n'amatara ndanga mu byimba; amatara magufi n'amaremare n'amatara ndanga mu byimba; B, amatara yo kubisikana n'amatara y'ugendo n'amatara kamena bihu; C, amatara yo kubisikana n'amatara y'urugendo n'amatara yo gusubira inyuma; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Turihuse, ntuvuge ngo turihuse cyane, ahubwo turimo gukataza, dukeneye kurangiza ibi bintu by'iki kizamini, namwe mugahita munyoherereza ibisubizo nkahita mbakosora vuba vuba. Dukurikijeho ikibazo he, ikibazo cya munani. Ikibazo cya munani kiragira kiti, ikibazo cya munani kiravuga ibi, kiravuga ngo nta na rimwe abanyamaguru bashobora gutinda mu muhanda cyangwa kuhahagarara keretse mu bihe bikurikira. Nta na rimwe abanyamaguru bashobora gutinda mu muhanda cyangwa kuhahagarara keretse mu bihe bikurikira. Igihe cya mbere twebwe abanyamaguru twemerewe gutinda cyangwa tugahagarara mu muhanda ngo ni igihe bashaka kwambukiranya umuhanda, iyo yari A. B, ikaza ivuga ngo ni igihe hari impamvu nyakuri biteye; C, ikaza ivuga ngo habaye impanuka; D, ikaza ihamya noneho ngo ese urumva byose ari byo. Ndasubiramo kuko ni isezerano ry'uko ikibazo tugomba kugisubiramo inshuro irenze imwe, kugira ngo mubashe kubifata neza cyane kandi bibashe kubagwa neza, hanyuma namwe musubize nta ngingimira mufite. Ndagisubiramo, ikibazo cya munani kiravuga ngo nta na rimwe abanyamaguru bashobora gutinda mu muhanda cyangwa se kuhahagarara uretse mu bihe bikurikira. Igihe cya mbere niyo bashaka kwambukiranya umuhanda; B, hari impamvu nyakuri biteye; C, habaye impanuka; D, urumva ibisubizo byose ari byo. Kubitewe n'uko nakwigishije cyangwa n'uko wagiye ubibona kenshi cyangwa se na imagination yawe, subiza iki kibazo ugendeye kuki, ugendeye ku buhanga n'ubumenyi ufite namaze kukubibamo. Nagira ngo mbamenyeshe yuko igihe cyo kwiyandikisha, dukurikije ukuntu periode cyangwa se amagahunda apanze yo kwandika, kwandika abazakorera provisoire ubu ngubu ni mu kwezi, rekamendetse kubabwira gusabira vuba. Ndaza kubarebera kuri horeri neza ndababwira, hanyuma mube standby. Ariko nagira mbamenyeshe ngo waba uri umutangizi, waba umenyereye, waba umeze ute, wakagombye kwiga ibi bintu kubera yuko ni byiza cyane. Waba urimo uratangira, wabanza ugahera ku dusomo tw'abatangizi turiho, hanyuma ibintu bikagenda neza cyane. Udusomo tw'abatangizi ni bigendanye n'aya magambo ya za makuzungu, za rumoroke, umukozi ubifite ububasha, isangano, ibimenyetso by'umukozi ubifite ashabire hepfo iyo ngiyo mu masomo atangira, inkomane, urusisiro, ibintu nk'ibyo ngibyo, inzira nyabagendwa, umuhanda, akayira, agahanda k'amagare, utwo twose ni utuntu turi mu masomo atangira. Iyo utabashije kudusobanukirwa rero aba ari zero.
ntago ushobora kubifata mu mutwe mu gihe utabashije kubisobanukirwa. Ikindi nakumenyesha nuko iki kizamini uba ukwiye kukiguka kirangiza, kuko kiba cyatuvunnye mu buryo bwinshi. Kujya kugihiga, kwinginga abavandimwe baba bagiye gukora kugira ngo turebe ibyo bibuka mu mutwe natwe tukagenda duhuza, nta kindi tuba twabikoreye, tuba tugira ngo tugushimishe, tuba tugira ngo tukunezeze, we munyeshuri wacu utari wajya gukora nawe uzajye gukora ufite fresh y'ubumenyi mu mutwe bwuzuye bumeze neza cyane, kuburyo nawe uzagenda ugakora rimwe ugacyura. Murabizi ko ariko mukunda kuvuga nyine, hari n'aba barimo kwirata ngo ngo nakoze rimwe ya, hari na benshi bakoze rimwe, cyane cyane nk'abantu bakoze iki kizamini kihuye, ndakeka batazigera basubiramo na rimwe. Utse ko nibyo bari baje mu mujyi wa Kigali mu kizamini cya kabiri cy'ukwa cumi, nacyo cyari amazi. Icyo tekerezaho natinye kukibaha, kuko nabonaga reva muriho abanyeshuri banjye murakirenze, ariko birababaje kubona hariho umuntu cyaba cyaratsinze. Uti byaba byaragenze bite? Byaba byaratewe n'iki? Byaba byaratewe n'ubwoba. Nuvanga ikintu cya mbere ugomba kwirinda, wowe munyeshuri ugiye kujya gukorera provisoire, ugomba kubanza kwikuramo panique. Ugomba kubanza kwikuramo ibintu bigaragaza yuko wumva ko bikomeye, ukumva yuko rwose bigucikiyeho. Ibyo si byo. Ahubwo ugomba kuba izi ukoroshya ibintu, ukabikora neza, ntaho ubuhubu, nta kibazo. Nibwo uzabasha kubona ikibazo ukavuga uti nagihawe gutya, kandi igisubizo cyacyo cyabaye gutya. Hanyuma turakomeje n'ikibazo cya cyenda kiri kuvuga ngo utugarura rumuri turi ku ruhande rw'inyuma rw'ikinyabiziga tugira yahe mabara? A ni umweru, B ni umutuku, C umuhondo cyangwa icunga rishije, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndasubiramo bwa nyuma iki kibazo cya cyenda, nibyo ni cya cyenda, yes. Kiravuga ngo utugarura rumuri turi ku ruhande rw'inyuma rw'ikinyabiziga tugomba kugira aya mabara akurikira: A ni umweru, B ni umutuku, C ni umuhondo cyangwa icunga rishije, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndakeka tukirangije icyo kibazo cya cyenda, reka turebe ukuntu twashyiraho n'ikibazo cya cumi, reka tugisome nacyo. Kiragira kiti: ihindura ryose rikozwe ku cyapa kiranga rigomba kumenyeshwa A umutwe wa polisi ishinzwe umutekano mu muhanda, B polisi y'igihugu, C ibiro byatanze icyo cyapa, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndasubiramo iki kibazo cya cumi ngo ihindura ryose rikozwe ku cyapa kiranga rigomba kumenyeshwa nde? A umutwe wa polisi ishinzwe umutekano mu muhanda, B polisi y'igihugu, C ibiro byatanze icyo cyapa, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mwakagombye gufata mu mutwe nyamuneka abanyeshuri beza, iki kibazo rwose kimaze kurambirana. Njye nakagombye kwishimira ko kitazakagombye kugaruka, cyangwa se nakishimiye ko cyakagarutse mukacyuzuza, si byo se? Nakagombye kucyuzuza. Rero iki ni ikibazo cyoroshye cyane. Hanyuma nagira ngo nkomeze mbibutse ko ikintu cya mbere gifasha umunyeshuri kwiga ni ugufata mu mutwe kandi ukarangiza amasomo. Niba utangiye isomo ugomba kuryiga ukarikurikirana ukarikamura bien kabisa, nabyita nko kurinyunyuza rigashiramo ubutumwa bwose riba ryaje rihetse. Ubwo rero nk'umuntu usimbagurika, urugero hari abunzi rwose baza bagahita basimbuka ntibumve n'aya magambo mba navuze, kandi aya magambo akenshi burya hari n'igihe ashobora no kuba arimo aranagukopeza utabizi. Ubwo rero nk'umuntu uza agasimbuka akabona icya cumi kirarangiye agahita agifata poza akagisubiza vuba agahita asimbutsa akajya ku kindi, si ibyo ni ibikigwere. Icyo gihe uri mu mikino, ntabwo urimo kwiga. None se aya magambo nabanyavugira iki? Ari ibyo nshatse najya mbibaha biri PDF nkanabibagurisha, si byo? Ariko ubu ngubu gutya nibwo buryo bwiza cyane, ukumbye kubikina ukumva n'aya magambo, ukumva n'ama update y'ahantu ibintu bigeze,
mbese ukumva utuntu n'utundi, ariko iyo wiyemeje ugasimbuka ugasinzi icyo ushaka kugeraho. Nk'ubu ngubu kino kibazo cya 11 tugiye gukurikizaho ndakibasomera inshuro twavuganye, hanyuma mpite mbiyigishirizamo. Ndetse nk'ubwo umuntu wasimbutse azi ibyo tugiye kwigamo, icya 11 kiragira kiti: ubuso bumurika bw'amatara bukozwe n'uruziga rw'umurambararo wa A, santimetero 15 kugeza kuri santimetero 21, B, santimetero 18 kugeza kuri santimetero 21, C, santimetero 16 kugeza kuri santimetero 21, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ni ku kibazo cya 15. Uhekeye ko kunyagasani cya 11 nuko nimba wagiyemo imibare ijya gusa n'ibyo. Kiravuga ngo ubuso bumurika bw'amatara bukozwe n'urw'umurambararo rungana iki? Wa santimetero 15 kuri 21, wa santimetero 18 kugeza kuri 21, wa santimetero 16 kugeza kuri santimetero 21, cyangwa urumva nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twikomereze. Narimbabwiye ngo hano ndahita mbigisha. Nca nuko mu bimenyetso bimurika buryo kugendera mu muhanda birimo ibyiciro bitatu. Harimo iby'itara ritukura. Itara ritukura rivuga ngo birabujijwe kurenga icyo kimenyetso. Hanyuma hakaza itara ry'umuhondo. Itara ry'umuhondo rivuga ko bibujijwe gutambuka, rivuga ko bibujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara akanya gato, cyangwa se izuba riba ryabizanye, cyangwa se icyo kimenyetso bwacyo. Ni ukuvuga ngo itara ry'umuhondo rira tujye tubona muri feruje, ariko ntabwo ryo ryitwa feruje, ryitwa feveri. Ririya tara rigomba kuba ari umuhondo nyine, rira ritamyatsa. Rivuga iki? Rivuga ko bibujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara akanya gato, cyangwa se uwo murongo ubyerekana udahari icyo kimenyetso bwacyo. Abantu benshi cyane iyo bageze kuri aha hantu ntabwo bajya bamenya ukuri kwa nyako. Ukuri kwa nyako ni ukuhe? Ukuri kwa nyako ni uko uriya muhondo, rya tara ry'umuhondo ritavuga ngo ihute umutuku uraje, oya. Ntabwo rya tara ry'umuhondo riteguriza umutuku, ahubwo rya tara ry'umuhondo ni rimwe mu matara mabi ari hariya, ndetse rigira ubugome buruta iki ubw'itara ritukuraho agace. Reka ndisubiremo. Iry'umutuku bari batubwiye ngo rivuga ko bijwe kurenga iki kimenyetso, hanyuma iry'umuhondo rikavuga ngo birabujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara akanya gato, cyangwa se umurongo ubyerekana udahari icyo kimenyetso bwacyo, ngo keretse iyo ryatse umuyobozi akiri hafi cyane ku buryo atashobora guhagarara ku buryo butamutera ibyago, nibwo wakomeza. Ni ukuvuga ngo nimba jone yatse wari ugeze hafi, imodoka nk'amazuru yamaze kugera kuri wa murongo, uhekomeza uceho nta kibazo. Ariko mu gihe ryatse urireba panda kuza ngo wirukanke ngo buce mu isangano wirukanka, ibyo ni amakosa. Bakagombye kubihanirwa, bakakwandikira, kubera yuko ntabwo byemerewe gutambuka harimo itara ry'umuhondo, byemewe ku bantu bari bamaze gusa nk'aho baharenga. Hanyuma itara ry'icyatsi kibisi rikavuga iki? Uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Ingingo ndi kubabwiraho ni ingingo yo mu 103, 104, 105 naho ngo biherereye. Ubwo ariko ikibazo cyo ntabwo nabarangira ahantu kiri. Reka rero dukomeze. Nari maze kubibwirira ko ndi bubigishe kuri utwo tuntu. Hanyuma rero kuri utwo duferuje, feveri na fejone, itegeko rikomeza rivuga ngo ayo matara uko akurikiranye ashobora gusimburwa na kamwe cyangwa uturanga cyerekezo, twaba utw'umutuku, twaba utw'umuhondo, cyangwa se utw'icyatsi. Ariko ngo utwo turanga cyerekezo icyo tubuza cyangwa dutangira uburenganzira kigarukira ku byapa nani ku byerekezo byerekanwe n'iki, n'utwo turanga cyerekezo. Hanyuma rero ubwo ku kibazo cyacu twabajijwe, batubazaga ngo ubuso bw'amatara sibyo ngo bukozwe n'uruziga rw'umurambararo wa santimetero 15 kuri 21, ese ni santimetero 18 kuri 21, cyangwa urumva ari santimetero 16 kuri 21? Ubwo urahitamo igisubizo nyine, ariko ubwo nawe nabemereye akantu kameze nka bonasi ko ndi bubigishe iki, tumwe muri utwo tuntu tw'utumenyetso tumurika. Ubwo rero nagira ngo mvuge ngo ese nk'umuntu wasimbutse, nshuti zanjye, ubu hari icyo yungutse? Ntacyo rwose. Okay. Komereze. N'ikibazo cya 12 ndabona cyagezeho. Mbibutsa nyamuneka gukanda subscribe. Gukanda subscribe ni gute?
urabanza ukinjira ujya kuri YouTube, wamara kuyigeraho ukayifungura, yamara gufuka hakaza ibintu by'ibi video nyine udakeneye, ugahita ujya hejuru muri search yayo ahantu habugenewe, ugahita wandikamo muri aya magambo nakubwiye yitwa tsindira provisoire cyangwa se provisoire vuba. Hanyuma channel yacu irahitiza ikwiyereka. Eba ni garagiwe n'amasomo menshi cyane bitewe nuko agenda akurikiranye, bitewe nuko weho YouTube yawe yesterday, sibyo? Ugahita rero ukoraho subscribe, ugahita ukora kukanda k'umutuku cyangwa se ku bakoresha igifaransa ni sabone, niba ari sabone, niba ari kabiragane simbizi, ugahita ukoraho kuri ako kantu k'umutuku kitwa sabone cyangwa se mu cyongereza kitwa subscribe, ako kanya utangira kujya ubona amanotification kuri telefone yawe, kuri screen cyangwa se kuri email, ukagiye kubona ukabona ka message kari nyabije, hanyuma nawe ugahita ugakonfirima, ugahita ugenda ukiga vuba vuba. Ok, tudatinze reka duhita dukomeza n'ikibazo cya 13 kiravuga ngo ibinyabiziga bihinga n'ibindi binyabiziga n'ibindi bikoresho byihariye bikoreshwa n'ibigo bifatana imirimo iyo bigenda mu nzira nyabagendwa igihe cya nijoro cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze bitagishoboka kubona neza muri metero ziriya, ubwo ni DS 200, bishobora kugaragazwa inyuma n'amatara abiri y'umutuku, ariko ngo bipfa kuba gusa bitarengeje ibipimo A, kutarenza umuvuduko kilometero 20, B, uburebure bwabyo habariwemo ibyo bitwaye bukaba butarenga metero 6, C, uburebure ntarengwa ntiburenza metero 8, D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Urahitamo ukurikije ukuri kwawe ndetse ukurikije nuko na kwigishije, hanyuma kandi nuko tugiye kugisubiramo bwa nyuma. Kiravuga ngo ibinyabiziga bihinga n'ibindi bikoresho byihariye bikoreshwa n'ibigo bifatana imirimo mu nzira nyabagendwa igihe cya nijoro cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bishobora kugaragazwa inyuma n'amatara abiri y'umutuku, ariko ayo matara abiri y'umutuku azabigaragaza gihe ki? Azabigaragaza mu gihe kihe muri ibi ngibi? Ese ni igihe bitarengeje ibipimo by'umuvuduko kilometero 20 mu isaha? Ese ni igihe uburebure bwabyo habaremo nibyo bitwaye butarenga metero 6, cyangwa ni igihe uburebure bwabyo ntangwa utarenga metero 8? Ese urumva A na B ari byo bisubizo by'ukuri? Urahitamo usanishije ukurikije uko twabyize. Iki kibazo nacyo kimaze kurambirana cyane, niyo mpamvu umuntu abayitekerereza n'ibindi ku ruhande, nuko manzi neza yuko kimaze kubanyura amaso kenshi mutagihusha. Dukomeza cya 13 kiravuga ngo iyandikwa n'ibinyabiziga by'abantu bikorera ku giti cyabo cyangwa ibya za ambasade cyangwa iby'imiryango ifite ubusanirwe nk'ubwazo ndetse no ku bakozi b'izo ambasade n'iyo miryango risabwa, ryandikwa n'iryo tukiriho, risabwa ibiro by'imisoro, hanyuma iryo sabwa rihekezwa n'ibi bikurikira iyo ari ikinyabiziga gishya ngo ni icyemezo cy'uwagikoze cyangwa cy'uwagicuruje cyemeza ko ikinyabiziga cyatanzwe ari gishya kandi kikerekana A ingeri y'ikinyabiziga, B ingufu za moteri, C umubare ntarengwa wabagenzi, D ibisubizo byose ni ukuri. Hano nagira ngo ngutangarize yuko kuri iki kibazo ufite uko ugomba kwitwaraho nawe nk'umuntu w'umuhatari, ni ikibazo gishyashya. Tugisubiremo iki kibazo cya 13 twihuse ngo iyandikwa ry'ibinyabiziga by'abantu bikorera ku giti cyabo cyangwa ibya za ambasade cyangwa imiryango ifite ubusanirwe bw'umugazi ambasade no kubaza ibizo za ambasade n'iyo miryango risabwa ibiro by'imisoro, iryo saba kandi rihekezwa n'ibi bikurikira iyo ari ikinyabiziga gishya ngo ni icyemezo cy'uwagikoze cyangwa cy'uwagicuruje cyemeza ko ikinyabiziga cyatanzwe ari gishya kandi kikerekana A ingeri y'ikinyabiziga, B ingufu za moteri, C umubare ntarengwa w'abagenzi, D ibisubizo byose nibyo. Ndakeka mwamaze gucuzinga. Ikibazo tugezeho ni cya 14, ariko mbere yuko tukigeraho cya 14 nagira ngo nyamuneka bisabiri kanongere mbinginge mwunkandire subscribe, nimurangize gukora subscribe ugerageze kubishare ngo ubyohereze inshuti n'abavandimwe, haba mu magurupe y'imiryango, haba mu magurupe y'inshuti, ayo mu kazi se, hariho benshi burya baba bakeneye ibimenye nk'ubu ngubu. Ndakeka mwarabibonye ejo bundi ku isomo nabahaye aho ryavugaga umubare
w'abasa nk'aho bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga na kanone nabahaye nari nakabashyiriyemo mu isomo murakabona, ariko ntago mwagakomanseho sinzi impamvu. Aha, tujye ku cya 14 kiravuga ngo ibyandikishije ibara ryera mu muhanda bishobora kuzuza ibyerekanwa n'iki? A. n'amatara, B. n'ibyapa, C. n'umukozi ufite ibasha, D. nta gisubizo kikuri kirimo. Ndasubiramo bwa nyuma, kiragira kiti ibyandikishije ibara ryera mu muhanda bishobora kuzuza ibyerekanwa A. n'amatara, B. n'ibyapa, C. n'umukozi ufite ibasha, D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Dukomeze n'ikibazo cya 15, ngiyo igenda mu nzira nyabagendwa. Iby'abagenda mu nzira nyabagendwa bujijwe kwata ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira: A. ibinyabiziga bya polisi byose, B. ibinyabiziga bya gisirikare byose, C. ibinyabiziga ndakumirwa, D. ibisubizo byose nibyo. Bishatse kuvuga ngo urahitamo kamwe. 15 ndagisubiramo bwa nyuma, nawe uraba wamaze kwandika ku ruhande ku gapapuro, uhita wongera ubikopore neza ubyandike muri WhatsApp, uhita ubinyoherereza kuri 0785332021 cyangwa se kuri email yitwa tsindira provisoire vuba @gmail.com, tugahita tubona support yawe. Hanyuma icya 15 kiravuga ngo iby'abagenda mu nzira nyabagendwa bajwe kwata ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira: ibinyabiziga bya polisi byose, ibinyabiziga bya gisirikare byose, ibinyabiziga ndakumirwa, ibisubizo byose nibyo. Iki kibazo nuba nkisubiyemo ku buryo buhagije, ebana n'uwari wacikanywe abashije kumva aguwe neza cyane. Twigereye ku kibazo cya 15 turakirangije, reka twatake icya 16 ariko mbere yacyo gatoya nagira ngo tuvugane. Hari ikintu kibabaje cya mbere, uti ni ikihe rero mwarimu? Uzi kugoka wiga, warangiza ugasubiza, warangiza ngo kagira ubwoba, ntubihe mwarimu. Uko no kugoka kwa mbere ndetse n'agahinda ka mbere. Ikindi kijya kinsetsa, umuntu akihambira kiga ntakome. Umuntu akihambira kiga ntakome. Kuko mucaga ni iki? Wakagombye kumara kwiga iki kizamini wagisubije ugahita ubinyoherereza ngo gukosora. Ntese ubwo ntagukoye wamenye ute kuri umuhanga cyangwa wabigeze? Ibintu byo kwikosora burya ntabwo njya mbyemera. Hari ibyo ntabwo Imana yo yarashyizeho abarimu, sibyo? Tuba twahamagawe n'Imana, ariko yarahamagawe twebwe, sibyo? Rero niyo mpamvu mba mbasaba ngo mubyige, mubangize kandi munabikosore, kugira ngo tubashe kurebera hamwe ukundi ibintu byagenda. Ubwo rero nagira ngo nse nk'uhwitura ba bantu biga gusa ntibahisome iri somo ngo rirangire, hanyuma abana birangiza ahubwo ntibakore iki? Ntibatange. Ugasanga ngategereje ko tuza n'ubusobanuro ngo akagenda agera atera ngo yikosora yikosora. Ntabwo ibyo tubyemera rwose, uba urimo urata umwanya w'ubusa. Ariko reka nze mbabarire ibibazo by'amatara byajemo. Reka tubanze turangize iki kibazo cya 16 na 17, hanyuma nze tugenze kuri hano. Haravuga ngo ni cya 16 turakirangije, cyavugaga ibyo bagenda mu nzira nyabagendwa bujijwe kwata. 16 kavuga ngo iyo banyuze iruhande rw'inkomyi abanyamaguru bagomba kuyikirikira banyuze mu muhanda, abayobozi bagomba gusiga umwanya ufite ubugari. Ni ubugari ntabwo ari ubigari, uriya si umutego rwose nta kibazo. Ubugari bwa metero 2 nibura hagati yayo niyo nkomyi. B. bwa metero 5 nibura hagati yayo niyo nkomyi. C. bwa metero 1 n'igice nibura hagati yayo niyo nkomyi. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndasubiramo bwa nyuma. Over. Wa mugani. Ndasubiramo over. Namwe muti copy that. Aha, twagiye. Iyo banyuze iruhande rw'inkomyi abanyamaguru bagomba gukikira banyuze mu muhanda, hanyuma abayobozi bagomba gusiga umwanya ufite ubugari bwa metero 2 nibura hagati yabo n'inkomyi, bwa metero 5 nibura hagati yabo n'inkomyi, bwa metero 15 naga 15 bwa metero 1 n'ibice 5 nibura hagati yayo niyo nkomyi. Agari inkomyu ni inkomyi, ni ikibazo cya typing cyangwa urumva nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ukurikije ukuri uzi ku bigendanye
n'amategeko y'umuhanda sinakagombye kubarangira ingingo gusa nzayibarangira. Turimo turakosora kandi ibisubizo byacyo ntabwo bizatinda. Bizatinda bitewe nande, bitewe namwe. Nimutinda kuza gutanga nyine nanjye nzaba ntinze kuzana ubusobanuro kugira ngo ntagire uwo niba cyangwa se tutagire uwo twiba. Turakomeje tugeze ku kibazo cya 7. Ni ikibazo cyiza cyane nacyo gikunze kugaruka cyane cyo kimwe n'icyo cyo hejuru. Imizigo igizwe n'ibinyampeke ikawa idatonoye, ipamba, ibishari byatsi, ibishami cyangwa se ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, turetse amapaki afunze. Ubugari bwayo ushobora kugera ku bipimo bikurikira. Ubugari bw'iki bw'iriya mizigo igizwe na biriya bintu: A ni metero 2.50, B ni metero 2.75, C ni metero 3. Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha ni kuri iki kibazo cya 17 kitubwira ngo iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke ikaba idatonoye, ibishara, ibyatsi n'ibishami cyangwa n'ubwatsi bw'amatungo mu gihe bidahambiriye turetse amapaki afunze, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Ese urumva ni metero 2.50 cyangwa urumva ari 2.75 cyangwa urumva ari 3 cyangwa se nimba ubona nta gisubizo cy'ukuri kirimo, wacyuze ngaho hariya handitse nta gisubizo. Ariko ntabwo ari ugupfa gusurinya gusa, ahubwo ugomba kubanza gusobanukirwa. Okay, turakomeje tugeze ku kibazo cya 18. Ariko mbere ko tugera ku kibazo cya 18 nagira ngo mbabwire ko yani byo ntago nibeshye rwose, narindimo ndakontrola ngo ndebe ko ntabibye. Tugeze ku kibazo cya 17 turagisoje, ubu ni cya 18. Okay, nibyo ibyo na checkingaga ndabona ari ukuri. Kibazo cya 18 kiravuga ngo ariko mbere yuko tugisoma nagira ngo mbigishe agatekinike ko gusubiza bino bintu. Agatekinike kabyo rero buriya ni ukubanza kabyumva ugashyira mu nyurabwenge ukajundika ukumviriza neza neza ko ibi bintu ari umuhamo, hanyuma warangiza ugasubiza ubigenje ute. Ubundi uko polisi yibajije bashaka ko musubiza ntabwo mwandika, njye mbasaba ko mwandika kuko turi ku ishuri. Noneho ku bwa polisi yo uba ufite ikayi n'ikaramu, uba ufite ikaramu yonyine dayeri ni nayo bemera, ugahita wanserekira ugaca akazeru ku nyuguti. Ubwo bo iyo ugiye gusubiza uca akazeru ku nyuguti, mu gihe twebwe hano ndi kubasaba ko mwandika. Ariko ni uko mba nzi ko ari ibintu by'ikoranabuhanga kandi muri abantu basobanutse. Nagira ngo mbwire ngo nugera ku kizamini ntabwo uzakora nk'ubu buryo mwarimu ari kuguha, ubwo ntabwo uzigera wandi kuzajya wanserekera uce akaziga ku nyuguti ukeneye. Ibona yabaye iki igisubizo. Hanyuma tudatinze rero twakomeje ikibazo cya 19 kiravuga ngo ariko reka 18 nyisubiremo nayo ntacyo bitwaye. Amatara maremare nayo kubisikana ategetswe gukoreshwa gusa iyo umuvuduko w'ikinyabiziga kidapakiye kandi kigeze aho ategamye ishobora kurenga A kilometero 50 mu isaha, B kilometero 40 mu isaha, C kilometero 30 mu isaha, D kilometero 20 mu isaha. Reka nacyo nkibasubiririmo n'ubunane nabyemeje. Amatara maremare nayo kubisikana ategetswe gukoreshwa gusa iyo umuvuduko w'ikinyabiziga kidapakiye kandi kigeze aho ategamye ushobora kurenga kilometero 50, kilometero 40, kilometero 30 cyangwa ari kilometero 20. Wowe urahitamo ukurikije ubuhanga mwarimu yakwigishije. Tudatinze rero nagira ngo mbabwire yuko nta gutegereza nk'abantu bazakora mu ka 12 ndi kubaseka cyane. Turi guhura akambwira ngo eh ngo mwari ngo none naho ngiye gutangira kwiga, ukabona nibwo atangiye kwitayarisha. Nagira ngo nkukurira inzira ku murima
utarize ibi bintu byose byanga bikunda bitewe na stress tuba turimo y'akazi, akenshi hari ukuntu byitumukira bikagenda. Ariko iyo bitangiye hakiri kare, ujya kubona ukabona biradoze biraduze biraduze, bitanze akantu kandi bitanze n'inyungu. Turakomeje. Ikibazo cya 18 turumva ari icyo, reka tujye ku cya 20. Iri zuba ryakamejeje kabisa, riri gutuma dukakara tukanarangara, ariko ntacyo. Hari ikindi kizamini nabonaga bari kunyereka cyakozwe ahandi hantu, mana we, mbega ikizamini gikomeye, ndaje nkibashakire nacyo, nkibandikire rwose, nkibahe. Murabizi ko mumeze nk'abantu banjye, kwanza ntabwo mumeze, ahubwo muri abantu banjye mu buryo bwa hafi. 18 kiravuga ngo ku mihanda yagenwe na minisitiri ibifite na minisiteri bifite mu nshingano, ibyapa biburira n'ibyapa byerekana bigomba kugaragazwa kuva bwije kugeza bukeye n'urumuri rwihariye cyangwa n'amatara yo ku mihanda cyangwa ibintu ngarurarumuri. Igihe ijuru rikeye, intera ahagaragara igomba kuba byibura metero 50, byibura na metero 100, byibura metero 50, byibura 200. Hitamo igisubizo. Ndasubiramo bwa nyuma, twihuta tujye ku kibazo cya nyuma. Ku mihanda yagenwe na minisitiri ibifite mu nshingano, ibyapa bibura n'ibyo byapa byerekana bigomba kugaragazwa bwije kugeza bukeye n'urumuri rwihariye cyangwa amatara ku mihanda cyangwa ibintu ngarurarumuri. Igihe ijuru rikeye, iyo ntera ahagaragara igomba kuba byibura 50, 100, 150 cyangwa se 200. Hano rero nagira ngo mbere yuko dusoma ikibazo cya nyuma, nagira ngo mbakangurire gukanda subscribe kandi mbaha icyizere kiremereye cyane. Mwamaze kubona ukuntu dusubiza ibibazo byacu, mubona ko tuba twashyizemo ubuhanga buhagije kabisa, ubuhanga bumeze neza cyane, kuko tuzi ko muri abantu basobanutse, namwe tugerageza kubaha ibintu bisobanutse. Hanyuma tubigenza dute? Ntabwo ntababwira ibanga, ahubwo ni wowe bisaba kwiga, hanyuma ari kukiga wakanze subscribe. Ntabwo byemewe ko wiga utari wakanda subscribe, kuko iyo wize utakanze subscribe birashoboka ko ubutaha noneho nuramuka ubigiyemo bitazagukundira, kuko ntuzigera ubona isomo rishyashya. Isomo rishya riba rigenewe umuntu wese wakanze subscribe. Iyo wakanze subscribe ukabona no kuri notification, eba n'amakuru yose ahindutse uhita uyabona ku bigendanye n'isomo iryo ari ryo ryose tumaze gushyiraho cyangwa se ikizamini. Ubwo nuvuga ngo tekinike nyinshi nshaka kubakoresha n'imwe, bishobotse nazajya mbasharinga ibibazo, ariko ibisubizo singire mbibasharinga, cyangwa se nkabasharinga ibisubizo, ibibazo twabyihoreye. Ariko ikibazo mwajya mumbaza ngo none se mwarimu ngo kubera iki ngo utaduhaye n'ibi n'ibi. Ubwo rero mwebwe mba mbafashe, ntabwo mba mwarakanze subscribe. Iyo mwakanze subscribe ntabwo wakwirirwa ugira ute ubimbaza. Hari abavandimwe benshi cyane bahita babinyereka bakambwira ati mwarimu rega iryo somo rigejejeho twebwe tayari duhita turibona. Tusome ikibazo cya 20 hanyuma tuganire gato tugana ku musozo. Ku binyabiziga by'ingabo z'igihugu, ikimenyetso cy'umuvuduko ntarengwa ikinyabiziga kigomba kugira gishyirwa a inyuma iruhande rw'iburyo, b imbere ku ruhande rw'ibumoso, c inyuma rw'ibumoso, d nta gisubizo cy'uko kirimo. Ndasubiramo bwa nyuma kino kibazo, ko turi kugana ku musozo. Ngo ku binyabiziga by'ingabo z'igihugu, ikimenyetso cy'umuvuduko ntarengwa ku binyabiziga kigomba kugira gishyirwa inyuma ku ruhande rw'iburyo, gishyirwa imbere ku ruhande rw'ibumoso, gishyirwa inyuma ku ruhande rw'ibumoso, cyangwa urumva nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Reka mbahindi bonane. Ku binyabiziga by'ingabo z'igihugu, ikimenyetso cy'umuvuduko ntarengwa ikinyabiziga kigomba kugira gishyirwa inyuma ku ruhande rw'iburyo, imbere ku ruhande rw'ibumoso, se inyuma ku ruhande rw'ibumoso, cyangwa urumva nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kino kibazo wagize umuntu gitsindwa rwose, twahita turwana. Twarwana rwose, twarwana kabisa, twarwana. Aha, reka mbaha kabonane nongere nkisome. Kiravuga ngo ku binyabiziga by'ingabo z'igihugu, ikimenyetso cy'umuvuduko ntarengwa w'ikinyabiziga kigomba kugira gishyirwa inyuma ku ruhande rw'iburyo, imbere ku ruhande rw'ibumoso, inyuma ku ruhande rw'ibumoso, cyangwa urumva nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Okay, ndakeka ibyo ari byo bibazo byabajijwe Huye, ndetse nanabameneye ibanga ko ari kimwe mu bizamini byoroshye bibayeho. None se mbabeshye? Ntabwo nababeshya, muri abantu banjye.
kubera yuko mba nagerageje kubashakira utuntu turyoshye, utuntu twiza cyane. Ubwo rero namwe munyiture gukanda subscribe kugira ngo tugire umubare ushyitse w'abantu, kugira ngo tuzabiyerekane muri ba baterankunga nabwiye. Hanyuma nibamara kubona ko dufite uruhare runini mu kuzamura urubyiruko rwirwa ku manete, tuzahembwe. Ubwo rero duhe iryo jwi ryawe. Hanyuma kandi nkinginge inshuti yanjye, urani ikizamini nk'iki ngiki kiba kirimo ubwenge bungana gutya, ubwihereranye rumwe wabura agasambo cyangwa buri igisambo cyangwa se wabura urusambo, agasubira igisambo buriya ni gute twagishyira mu ntuzara mu buryo bwiza. Okay, hanyuma rero uwo mwavuganaga ni mwarimu NG, mbashimira mbabwira ngo nimusubize vuba vuba, muhite mubinyoherereza muri WhatsApp 0785232221 cyangwa si email yitwa tsindira provisoire vuba rubazi gmail.com, duhite tugufasha. Ciao ciao, yari mwarimu NG. Mani barinde.